nk'abagiraneza bagira neza bagira umutima wo gufasha nasaga bagufasha mufashe n'ukuri nzabyuke hano hantu eyi haracyari icyizere ko navurwa ngakira na muganga yarabimbwiye na mugabo mfite twaratashe tuvuye muri Uganda tugeze inaha aranta arigendera yigira mu badamu bifitiye ibipango niyaba Yes, amahoro y'Imana mwe mwese mwese mugukurikira BTM TV muri mu bice bitandukanye by'igihugu cyacu abari mu majyepfo amajyaruguru burasirazuba iburengera bwaryo mu mujyi wa Kigali abari muri diaspora ku migabane itandukanye namwe mwese mbahe ikaze mbashimira mwe bimwamaze gukora subscribe kuri YouTube channel yacu ya BTM TV ngende Ndahiro Valence papi nkuko bisanzwe ndi mu murenge wa Kimisagara mu kagari ka Kamuhoza ahandi kumwe n'umu mama bamwita Mwamini Mukantabana amaranye igihe kitari gito uburwayi aha mureba iyi matora ryamyeho niho yirirwa ni harara nibwo buzima bwe bwa buri munsi kuva kuri iyi matora bisaba ngombwa ko bamuterura bagira neza cyangwa se umwana we w'umukobwa twamusanganye nawe ikibazo kijya kumubaho ngo byatangiye arwaye diabete Nyuma yaje kugira ikibazo cyo kurwara umugongo asabwa miliyoni 8 biza kurangira asabwe miliyoni 4 zo kugira ngo abe yabasha kuvurwa nk'uko abitangaza ariko ngo yarashakishije habuze no bagize ibaneza cyangwa se bafite umutima wa kimuntu bamufasha ngaya amafaranga abe yabasha kuboneka uyu mubyeyi abe yakongera kubaho mu buzima buzima abe yakongera kubaho nta kibazo afite abe yakongera kubaho abasha gushakira umuryango we amaramuko ibyo byose byaranze ibi ngibi bije bikurikira kuba yaravuye mu gihugu cy'abaturanyi cya Uganda ataha mu gihugu cy'amavuko cy'u Rwanda akigera mu Rwanda umugabo bashakanye babyaranye akimara kugira iki kibazo cy'uburwayi bwo kurwara uyu mugongo wabuze kivugira ngabe yabasha kuvurwa aramuta mu ijwi rye yavuze ngo yagiye kwishakira abagore bubu abagore bubu so ubwo rikaturebe ko abadukurikiye muri mu bice bitandukanye muraza gushyiraho comment zanyu turashyiraho nimero za telefone kugira ngo ufite umutima wa kimuntu abe yabasha kugira icyo afasha uyu mubyeyi ubundi Imana yo yonyine izakwiture kuko nge nka papi ndavuga birangire ariko wowe icyo urakora kirandikwa mu ijuru ubwo umusanzu wanjye ni uyu nguyu rika munyemerere tuganire n'uyu mubyeyi assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh nabaje kurwaya diabete nari nyimaranye amezi imyaka itatu nyuma y'imyaka itatu aziramo umugongo urambabaza cyane abana baravuga tukujyane kwa muganga mama baranjyana banjyana kabusunzu ngezeyo ba matransiferi ngeze ku muhima banyuza mu byuma byabo basanga umugongo warangiritse ba matransiferi ingonje sehashka nabo banyuza mu byuma basanga umugongo warangiritse sehashka nabo baranyandikira barambwira ngo ninge Faisali tujya Faisali nabo basanga umugongo warangiritse baduha ibisubizo ngo tubigaruye sehashka barambwira ngo ngomba kwivuza miliyoni 8 turavuga ntazo twabona ati none se twabakorera iki ati basi muzane miliyoni 4 tumubashe kugura ibyuma tuzagushyira mu mugongo abana nabwo turazerera ahantu hose tuzisaba ubufasha nta na bumwe twabonye tujya no kwa mufti umwana ajya kwa mufti barambwira yandi ku rwandiko mufti niyara ari baravuga ngo naza barari umuhurwandiko ngo genda tuzaguhamagara umwana yasize nk'icumwe rasubirayo barambwira genda tusubira mu rugo tuzaguhamagara umwana arongera aragaruka hashize icyumweru nanone asubirayo ati genda wowe tuzaguhamagara nuko nguko twakitse intege nabo twongeye gusubirayo nibona iryamiye ahangaha nta kindi nari ntegereje ahubwo nk'abagira neza bagira umutima wo gufasha nasaga bagufasha mufashe n'ukuri nzabyuke hano hantu haracyari icyizere ko navurwa ngakira na muganga yarabimbwiye
Namugabo mfite twaratashe tuvuye muri Uganda tugeze inaha aranta arigendera yigira mu badamu bifite ibipango ni yapa niyo makuru ye numva umugabo wa yagutaye cyane hashize imyaka myinshi imyaka n'itanu n'imikeya n'itanu n'imikeya gusa sinyibuka ariko n'igihe kinini Yitwa Shabani Gaharaji. Shabani Gaharaji yagutanye abana bangahe? Twari umunani. Cyokora hagati aho yaragiye hapfuye. Ihangane. Hapfuye mu mukobwa ubyaye gatatu. Nuba akana ke kamwenda gafite aha. Izindi ndazagiye ziva mfite akana ke hano kanako katagira epfo na ruguru kubaho kwanjye najyaga gushakirisiriza abana genda mesa umusiramu umugira neza kampa umuceri umaye udushyimbo n'ejo bikabuko n'ejo bundi bikabuko umaye agafaranga nkatubikiririza nkishyura nyiri inzu nuba mbantwaye bamaye baje kunsura ndaturundarunda nkamushyira ariko bituzuye ariko ni 20 mbere wari utunzwe no kuza kuturaka uturaka aho urwari ubayeho n'abantu basayidira n'abantu basayidira mbayeho neza sinabayeho nabi mu byo kurya abantu barampape n'agasukari bakanzanira n'akabunga bakanzanira bana ntibarabura icyo kurya nanjye kandi sindakibura bimwe simbiri ariko nanjye ibyanjye ndabibona by'akarayi by'agatoki nuko mbayeho ndasaba bagira neza bafite umutima mwiza bagira icyo bakora nzajya kwivuza mbone nava ahantu muva muri Uganda se mugeze mu Rwanda mwatangiye mukodesha ahantu mfite mwashyikiye yaratubeshaga ngo araho yatuguriye ariko ntahatwereke ntahatwereke kandi yari afite akazi keza k'umusuferi akakatubesha n'abarabaguriye ikabuga naguze ikabuga ese wahatweretse ngo abandi bazahabereka ese abandi batari wowe ni bande bazahatwereka tukabirekeraho gutyo tukamenya ko tubeshye na n'ubu tujya tubyibuka n'abana tugaseka ni Uganda ni ukuri ndi umukobwa Uganda mwari bagangana twabaga ikamara ariko jyewe nari narakuriye Masaka mutawuni hariya Masaka niho nari narakuriye rwose imikurire yanjye iwacu bataha bashyikiye Masaka bava mu Rwanda kera ariko we yari yarakuriye Mbarara nanjye rwose niko gusa umuntu aba yarakuriye hariya ubuse adukurikiye muri kano ka mwanya ariko akaba afite umutima wa kimuntu wo kugira icyo yagufasha yakikugezaho gute wasaba telefone z'uwo mwana urazizi arazizi arazikubwira kabakaba ariho bashyira ufite umutima wa kimuntu rwose bakamfasha rwose n'imbabazi nyinshi ndaba rwose usibye kuba warandikiye abayisilamu na kuba warandikiye mufti w'u Rwanda akabirenza amaso ibarwa ntibayisubize ntibanagira icyo bagufasha ukandikiye kabiri ntibagufashe nabwo ntagira icyo bagusubiza kuri iyo ngiyi imwe ukajya kureba igisubizo akakubwira ngo uzagaruke yego nta nzego bwite za leta akagari umurenge wagaragaje ko waba urwaye usaba ko wavurwa yaramze mudugudu arabizi ntacyo yamfashije n'ahandi yami yarahinji yarambona gusa gutya ntacyo yamfashije mudugudu sasa hari abandi twazanye bo kumfotora nkamwe nabo bagiye ku murenge
baba zibyanje baravuga ngo uyu mwana ngo tugomba kujya kwivugira uyu mwana ajyayo hariya ku murenge agiyeyo baramubwiye ngo ibyo niba ntabwo babizi ngo kandi byo ntibabifasha ngo kereko wabuze mituweli ngo niwe bafasha bakayimuha Muri gusa cyaka n'icyo mudere n'icyaka biri uyu mwana ku murenge nuko bamusubije arasoka hanze arayarira arangije aragaruka nabo yasubiyeyo gibase mufite mituweli ko mituweli yamurije n'ukuri rishyushye irahari So rika dukora ubuvugizi turebe ko abadukurikiye bafite umutima ati icyo bavuga. Ko ari icyo bamfasha. Imana ibongerere. Ibongerere rwose bamfashe. Kandi naho bari bukure izahasubize. Ndabashimiye. Umukobwa w'uyu mukecuru avuga ko bagerageje gutakira ubuyobozi bw'umurenge wa Kimisagara ngo be bwabasha kurengera uyu mubyeyi ngo ariko bakamusubiza ko ntacyo bamufasha ngo kireta badafite ubwisungane mu kwivuza twagiyeyo kubibamenyesha ko dufite umurwayi ko twabuze amafaranga yo kuba twamuvuza barambwira ibyo ntacyo babikoraho na ngengo y'imari ifite ifasha abafite babuze amafaranga yo kwivuza kiretse udafite mituweli niwe bafasha kuyibona ushinzwe imibereho myiza y'abaturage niwe twabonanye uwagira ubufasha bwo akaba dukurikiye akagira umutima wo gufasha ubufasha bwabageraho gute uwa ufite ubufasha uko ashoboye yacisha kuri telefone 0 7 14 65 585 80 Moza Zainabu Kugeza kuri ubu uyu mubyeyi uvuga ko hakenewe miliyoni enye ngabe yabasha kuvurwa arimo gukorerwa igikorwa cy'ubuvugizi n'abasiramu bagenzi be aho bavuga ko uwaba afite uyu mutima hari groupe iri ku mbuga nkoranyambaga batangaza wacishaho ubufasha cyangwa nawe ukaba wamwigereraho ukaba wabasha kugira icyo wamufasha BTN TV mu murenge wa Kimisagara mu kagari ka Kamuhoza mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valence Papi